umuntu umaze gukubita aranyishe yewe we Nakubwiye iki?
abwirwa besha kuva bene. Nje nakubwiye iki se? Ndakubwiye abwirwa besha kuva bene kandi kuva kuva ibyo wavuze. Ishingano wagomba gukora ugomba kuzikora. Wazikora. Ni wahisemo icuri igihumbi. Wazikora neza. Ni wahisemo icuri igihumbi wanga icuri ijana. Eye. Nako nakwemereye enye ku munsi si wazanze. Kugira ku ijana. Ah soni. Kusibajya ngo namafaranga. Wacu ndora kubiye ngo kiwo. Ko kimeze n'urutwe rwe. Akundi wa wumva ryane. Ariko izo shuri ni banki ni hamagarira iyi yangegera y'umugore ise hano ni kiriya cyangwa nyisanga iwaye nyitwikire mu nzu ubundi sa ninzu kare akaba yareka mane kuri ya mugore n'umwana mwiza na kwashano ku yabuzwa n'iki ku umwana mwiza se kubabarisha yabuzwa n'iki ku umwana mwiza se umugore wawe cyangwa ubyo bundata hari hari nagaciro ukishwa n'agahuyi we none utanye gutuma namaze namaze nawe kicuna kandi mbwire nubundi arakurusha kuko akurusha n'amagambo meza n'ibikorwa byiza amagambo meza se aho yabwiranira mba mpari hari ubwo mumpamagara none ko nyakira neza akakira umuyobozi neza wowe unyakira uzamubwira rero gaba gice bigamba ntago ari cyo kuvugira imbere y'umwana wanjye yabyo bakwakirama neza mu buriri ibyo ibyo n'itumwa ngo yamagufa yagwita amagufa ahitanye iri kuva rimeze nk'urwasa rwiye komeza ugikoreho nakazi kawe menye kutaza aho cyavuye wajya urwasa rwa rwanda rwasarwa karori ibi byo bigiye gukangana umva kandi muyobo nawe nzahangana nawe ibyo byo bishobora kuba ari wowe ukagizanye ukagizana no kugira ngo ngane n'abantu ariko ikina ntacyo kibazo ni kangahe nge naje kukwirebera nkakubwira ngo uriya mugore arandoga ukanga kunyumva none reba aho ageze kujya mu bapfumu kujya gucuragurisha kugira ngo bazane ibintu by'amenyo ntasobanukiwe Arwanya ngo nijyaza niya menyo naho ubu ndindi wakiza yizi. Amenyo so bari kuzana utagira. Bari kuzana utagira ara. Byageze uje kwa mugore se. Uriya mugore bahanganye. Mubwira ze anyita bihanganye. Ibyo asabye guhangana umwana wanjye azi umugore duhanganye gute. Genda uje kwa wa murozi ukaza umubwira ngo nita bihanganye. Fari murozi. Umurozi kazi. Isa nyina wabyabyana. Genda umubwira ze asobanura ibyo byanyane. Je ne veux dire que tu es là. Je ne veux pas dire que tu es là. Je ne veux pas dire que tu es là. Je ne veux pas dire que turiwe bigana iturije cyane ukuta none urageye kibyamenye bibiye yose ndabigeneye ubusereba yabara ni divijiko ayi imbere se yari imbere ari gende ugabanyamo kabiri kabiri hose birajya muri aya muri iyo mihanga yawe kukiwe rewe gusana ibi ndiyo bigukanga ubuntu kuvuga kangwa ni bitundu twamafute muto ariko ko wagira ngo haraho muziranye na wese ko wiriwe wahaye ikimana urasuhuza umuntu ngo wiriwe umusuhuza neza uyu urakoze iki se ko tubwire ukuntu ibyayamenyo niba ari yamenyo niba ari ibisigo niba ari ibyo bise n'ibi hanyuma se ngo ibinkurira he nabyo ni wowe wabizanye hano njyewe njyewe se ngenda muri uru rugo uyu mugore ni umuntu rwose ugomba kuba ashaka gushinga urubanza ariko tubwire nawe rero niba wazanye amenyo koko kandi niba wayazanye kise simbona rurwasa ya ntazi yagaragara ko izari nzangana izihe simbunge rurwa na rugi ariko nararuhi eh aya ngo rurwasa rumeze ku rwanda kise ni igicu aya ngo rurwasa rwanda buze ahunga se ngengera kandi urapfa ese ko mbona uri kwitarusa nka utabizi ntabwo abizi none se ndabizi se ni nagwa kare niko biramo aho bya so cyo kaho ngaho ntacyo washo gukora nka cyangwa turumbuka hano giye ngubwire wamenyereye amahiri abayobozi rero nkatwe dushaka kuzakusira kure kugakomeza kubwijagura ubusindenganye ese uru rugo rwawe ajya duheruka najya ni mugoroba ntugeze ubona hari ikintu mfite nta na kimwe rwose ese ibi nagejeje hano ariko ndarengana none nanyuziwe ni mugoroba ndahita wanyuziwe ugiye he sangari gusa nese ni cyaha iyo ndasutwita basigaye bavuga ko twita ni ya
Nimba ntwite se wowe na wowe ntutwite. Nangwa na mafuta ririra rarya gagaka. Amafuta sa yakuye he? Uyu guya rya mafuta ntarya mafuta y'ikigali. Ese ko ntarya uhari? Mumbari. Ko ntarya uhari byo nari. Kari uherugira amagara. Wi komeza kwifurafuza, wifurafuza. Yewe ndakubaza ngo. Iki kigo ni mugende. Wagiye kunzanira rwasa rw'inka mu rugo ushaka iki? Icyambere nagiye ngusubiza wambonye. Ujye umboni wawe. Ugomba kurega umuntu wo mufatanya gahanga. Ushikira mu. Hari umwana wanje wabonye agera. Ibintu biri iwawe urebe ukuntu wiyenza biri iwawe uratangiye kiramanyuka ikintu gice abantu nabo kimanyuka kiba gikomeye ushye ko kimanyuka kwikanga uturu twamfite mutu ushye ko esundi wewe wahagurutse n'icyo kibazo wahagurutse ukagenda nkise muri iki kibazo ushagusanga wenda kuvura umva ushagusanga ari igisiga ndagukubita urushye warahita umva igisiga cyatora umwe mu bwo Sivyaga toragura uzi ko bisiga bigenda bitoraguriza bici gita none ngo nyirangwe ni njye ugiye kubizira ako ako ndenga no ndeba ukabona ndi igicucu uzi ko ngubwire ukwiri inkomo bakagushya mu ijosi bakakurura kuko nduva ntana ntabwe ariko muzi ko mbona nkavuga ikibazo cyanjye nkabona ntago mubyitayeho ko nta nisoni ubufishi nguka kumuyobozi ngewe wafungwa no ubuhe muyobozi wa urabo n'urumuyobozi nakubwiye ngo ibibazo byanye mwanze kubikemura ngiye kujya mbyikemure mbwira ukuntu wanza ni uburozi mu rugo ko noneho ndumiwe wambonye se umunana we tugiye guhanganira imbere y'umugabo wambonye wambonye wari wambonye wawe umugabo we umuyobozi kuyobora no kuba ko ari umugabo babyaranye nangwa bakabana ngewe nanjye okay tugiye kuburanira imbere y'indaya yawe Indaya ndi wari wabona nisi. Uri indaya ariko wa mugore we kankubaze. Ntujye uruha kuvuga. Wari wancaho igihe. Ndamaze. Umuntu ajya akavuga ibintu byose na kintu ntana kimwahagaze. Niko kubaza ngo wangereye mu rugo te unzanira urwasaya rw'inka rufite namwe. Ahubwo nari ndi kugiye guhangana na wewe kubaza ngo umpamagara mu bibazo byawe biri iwawe ute. Unzana mu bibazo by'iwawe. Uramuhora ubusa rwose. Nje nkuzana mu bibazo byanjye. Unzana mu bintu biri imbere y'iwawe imbere y'umuryango. Ngo gihe wari njye ubibaza. Ubu rero ni pa. Nje kari nakuzana mu bibazo byanjye. Ibisiga byose ubaze igisiga kimwe muri ibyo kibaze niba ari cyo. Se wacacatse ubwo bwa muri kuvuga. Yewe ndamufunga. Uyo yarafunga. Ngo uragira gute? Ngo uramfunga se uramfungira. Erega ibi ni ibyaha ubungerekaho kandi bishobora kugukora. Byamukoraho ni. Wabuza ujya kunde gase? Nwese ubunzana mu bibazo byawe. Wabyaka kagabo kawe si ibibazo. Unzana mu bibazo byawe ute n'ibintu biri imbere y'umuryango wawe njye kubinzana. Ubinzana mute? Asone. Kambyandike. Ndakubaza urangendaho. We humura atanga nabi. Avuga nabi. Nta kintu cyiza agira. Ngo rero utanga neza. Ara kimwe. Atanga iki? Wari wa nayo nako akuryo uvuga ngo ntanga nabi. Uyu nguyu. Ugaburiye ntago hawe. Ih rwose niyo mpamvu. Akarengane mporana ni shari akarengane mporana nubwo buraya bwanyu mwirirwa ishari ugira uburaya waratubonye wigeze utubona arahimba iri ni ishari ihora uhora unzana ibibazo byaye buri munsi unzana ibibazo byaye nabugira mura ni ibagi ishari ni ishari yandike kamfiti ishari ere gurabyuka mu gitondo kwirwa ujya kwirwa pfumaguza ujya mu barozi baye nabahehe ngukunde nkunkure mu mitungo yanjye ngo ni ahere yanjye uzabona nta murima wanjye uzabona nta mwana wanjye uzarera ni yahangana nawe niba mbona nagiyeyo ubwo nawe turajya wisakuza ubundi cyoshinje kera y'umugore nuko ntarayisakura ngo kuko ndagukubita umuntu uvuga ko ubita ngero njye ubona mpamagaze reka nkwereke iki kintu ni njye wakizanye nako wumva aha ni wumva uvuze ngo ikiga mwarazira ubusa niko warwana turahanga turenda kwicana kugeza iyo muyobozi atuka nkanjye ako ganza mbita ngwica mbiye ngo nakore zani ngoni izani ngoni oya mumbabare ikiri ngoni mumbabare ikiri ngoni nokuri mumbabare iki kintu twa turimo gukira iki kintu kirwana niko mada urandebera umwana wawe nawe mujye mundebera icyo mbanzira winyinjirira mu nzu sokera mu nzu iki kintu kimuhana ga Wait,